Kuki Piramide yo yaburemye igatsinda, APR yo yaburema ntitsinde? Inama narayitanze, 11 ba APR batsinda Piramide. Ndongera nyigupangire, ndayisubiramo. Yidusubiriremo. Batatu basatira nibo meraho: intumwa Yohani Umubatiza ku ruhande rumwe, uruhande rw'ibumoso Petero. Yesu ariwe wataka. Bataragura abo bakinnyi, bishobora gusezerera Piramide. Biragoye cyane. Mu Misiri urabona bizaza, APR ntishobora kujya ngo yishyure. 10, ipaki igomba kuzura, ni 12. Ibitego birabaze, niba 12. Mu Misiri. 12. Ubu ndimo ndareba no ku itike y'indege yanjye ngo ndebe ko nza kujyayo. Ndaba ndiyo mu Misiri, ndaba ndiyo. Uraburiyo. Reka njye kuvugana n'ikipe yanjye, ariko ndababaye. Watarashobora kuba yakize wasiri. Nashaka kire babongereremo n'abandi bakinnyi bane bazakina ari 15 kuri 11, 15 kuri 11. Urabirya wowe ngo bari bavuze ngo ibintu by'izuba. Gira icyo bitubwira, ikirere wakibonye ute? Ikipe izajya ikina ipimiranyije n'ikirere. Ngo ndumva nta n'amasaha bagakwiye kugura, bajye bapimira ku kirere n'ubundi barebe amasaha. We, ikipe nikina ku zuba, ngo ikipe nigira iti kweri Piramide mu Misiri Kayiro ubushyuhe aba ari dogere Celsius 48, urabazana kuri dogere Celsius 22. Bari bameze nk'abibereye kuri air condition. Abantu bajye basoma ikarita, bajye mu bitabo basome. Numenya amateka y'igihugu runaka bizagufasha kugitegura nawe. Uyu mujinya ntiri buwuguture. Ejo ndabanza mbere kuri Polisi wala. Polisi zabyishyura. Navuye mu gihugu cya Tanzania, mbona abantu barimo baraseka ngo Rayon irasezerewe, irasezerewe, ariko yagarutse hano ku butaka bw'u Rwanda. Wala, kuva ku munsi w'ejo saa 12:30, umurayon uzatinda kugera muri stade, igitego kizaba cyamaze kwinjiramo. Icy'umunota wa mbere, Aziz Bazane, cy'umunota wa mbere. Nta mwanya wo gutinda ubu ngubu ngifite. Wasiri iracyarimo, ariko wowe wavuyemo uriye bitatu, wenda yiriye bibiri. Eh? Watsinzwe bitatu mu mikino ibiri. Basebesha igihugu, kuko hano nta kipe yo mu mahanga yari yaza ngo irenze igitego kimwe, ariko barakirengeje, bari gutsinda. Ese Wasiri yakosa agahinda kakuvugisha ko wavuyemo nawe? Eh? Ni uko wavuyemo, si mpamvu uri kubivuga? Aya, ntabwo navuyemo. Ese navuyemo? Byagenze bite? Isoma rero uramuvuga icyongera. Reka nongere, reka nongere, reka nongere. Karara Mayere. Karara se uramuvuga yica, ahubwo ko bagira bati Aha. Bigahita byinjira byamaye cap. Icyo ni kimwe, icyo ni kimwe, icyo ni kimwe. Icya kabiri cyo noneho. Ahamagara. Kisinde k'amazine. Hello Pierre, barubonyana inyuze, niba utahabonye yitoragure mu nshundura yagezemo, agahita akupa. Ewa. Hanyuma rero reka Wasiride amaze kuhagera hagati, abavandimwe bose bari bahari neza cyane, ariko hari ikintu cya mbere nkubaza rero. Tureka dutangire, tugatangira neza cyane. Ekipe itsinze igitego cya mbere, ariko yabanje gukubita amapoto. APR yabanje gukubita amapoto cyane, imena kwataka. Ni hehe wakosoye kugira ngo utsinde igitego bene mbere? Ariko uriyumva ute? Bo, icya mbere turababaye twebwe abantu bo muri Piramide, kuko nari narabibabwiye ko intego ari ibitego 12. Ngira ngo twarabivuganye. Twagombaga gutsinda ipaki, ariko intego ya Ipaki? mbere, ipaki. Ipaki ngo ni bingahe? Ni duzeni nyine, aba ari ibitego 12. Ariko noneho icyabaye, intego ya mbere twari dufite yari yuko tugomba gutsindira i Kigali, kuko abantu najyaga numva bavuga ngo umwarabu ngo iyo yasohotse ntakina. Icyo kintu cyari kitugaruye hano kugira ngo tubanze tubereke ko nabyo twabikoraga tubishaka. Twagombaga kubanza gutsindira hano mbere na mbere. Noneho twarasetse cyane, nagiye kumva numva baratubwiye ngo tuzakina saa 8, ngo ku bushyuhe bwa dogere Celsius 26. Ariko ejo umutoza wawe yararakaye. I Kayiro, oya, yari arimo arabaninyega n'abaseka i Kayiro. I Kayiro bajya bagera ku bushyuhe bwa dogere Celsius 35, none wazanye kuri 26 dogere Celsius. Wallahi, 26. Ngo waje kubakanga hose. Umuntu utekerereza iriya kipe we n'uwo azi gusoma. Umuntu utekereza ikipe azi gusoma. Urabanza ukareba ku ikarita, ukibaza ngo abantu tugiye gukina nabo igipimo cy'ubushyuhe baturutseho ni ikihe? Ahubwo iyo biruta bari kwensitara stade yose air condition, wenda bagashyiramo ubukonje, bakarema urubura hano. Ariko noneho tugaruke aho ngaho, igitego cya mbere ndashaka ko ririya shoti usubira inyuma gatoya, ukaza n'iriya celebration Mayere yakoze, Abanyarwanda, isi yose bayireba. Ihangane uteye intambwe inyuma nk'ebyiri, userebure nk'uko umukinnyi wawe yaserebuye. Oya, nabirangije buriya. Iriya celebration ifata imbaraga nyinshi. Oya se. Iriya celebration imbaraga bari nyinshi cyane, agira gutya. Igira hirya ho gato kugira ngo bamurebe. Ni pa pa. Akahita Akubita umutwe. Akahita Yamaye, uwo ninde? Uwo ninde? Kalala Mayele. Fiston. Baba. Kalala Mayele. Ariko ngo umwana, ngo umukinnyi wawe mwanza kumushyiramo ku bushake witwa Mohamed Fati. Oya, arimo arakira. Arimo arakira, yari amaze iminsi yaravunitse. Arimo mutsinzwe n'ikipe ituzuye. Uze kubabwira ko batsinzwe n'ikipe ituzuye. Ewerton yaje yabibinyeze cyane, adashaka gukina. Kalala Mayele nawe yaje ari uko imbaraga ari nke, yari amaze iminsi anarwaye mu nda, ugashyiraho na Ramadan Sobutaru hari. Abo bantu bose rero batari bahari, bahita wumva ko kamera. None se icyo mvuga, batsinze igitego cya mbere, rusohoka muri stade, bagusohoye, byagenze bite? Basohoye. Bagusohoye? Ninde wagusohoye? Oya, si ngombwa, si ngombwa. Wasohowe kubera iki? Oya, hari abantu banashaka imbaraga badafite. Abantu baba basanzwe cyane banagarukaho. None se bagusohoye kubera iki? Hari ukuntu ikipe itsindwa ukabura umuntu ubyegekaho. Ese niba yabonaga ari njye uri gutsinda ibitego, yabuze gusohora Kalala Mayele? Ubundi umuntu ari busohorwe yari Kalala Mayele. Yagombaga kubwira abasitewe ati mukuremo uwo muntu. Kalala Mayele. Njye niyambariye Ramadan utari no gukina. Njye umufana umwe ari watumaga ikipe itsinda, ariko nabaye ngisohoka barambwira ati reka tugoze mu ngo wacu akira igitego cya kabiri. Ariko ngo APR mwibye igitego. Oya, yari offside. Yari offside? Yari offside rwose. Iri clear? Ya madusiya iri clear. None se hanyuma tugaruke inyuma noneho, mutsinda ibitego bibiri, hari umukino wo kwishyura. APR kuwa gatanu ihaguruka mu Rwanda, iza mu Misiri. Iwayo. Intego yayo ifite ngo ni ugukubitira Piramide mu Misiri nayo. Ntumbwire izo ntego. Cyane. Ahubwo njye nari ngiye gutanga inama y'uko batasesagura baza. Batajya mu Misiri se? Bibaye byiza ntibigore baza. Kubera iki se kandi hari match yo kwishyura? Baterwa mpaga ya bitatu, kandi nibyo bitego bike bishoboka batsinda. Ubwo Kutaza ni 3-0. Uraterwa amaga y'ibitego 3-0. Sibyo? Nuterwa amaga y'ibitego 3-0, nta gisebo kirimo. N'ubundi abantu bazavuga bati ntabwo yagezeho, niyo mpamvu bayiteye maga. Ariko kuhagera ni 4 kuzamura. 4? 4 kuzamura, 4 kuzamura. APR muzayitsinda 4? 4 kuzamura. Baba we, ko bikomeye! 4 kuzamura. Ariko nkongera nkanagira inama abantu bashaka kuzurira indege, bahuze ibihe. Ibihe ni iki? Bahuze ibihe. Muzi ibihe gute gusa? Nyine bahuze ibihe. Yari match ya Piramide, n'ubu ni match ya Piramide. Bahuze ibihe. Abantu bashaka kurira indege, abantu bashaka kurira indege. Hanyuma se tugaruke inyuma, mushuti wawe Jangwani yaje uno munsi. Ewana aje gusuhuza abafana, arabasuhuza. Urabizi aho ahantu yari amaze iminsi ari, siwo kuhavuga. Nuko bateguye kumwakira? Nuko bateguye kumwakira? Impamvu tugabanyije ni ukugira ngo adahungabana akarwara umutima ku buryo atazagaruka muri stade. Turamworoheje. Mwagabanyije ibitego kugira ngo